Ariko niko kuri. Kuri YouTube channel mwayibonye ida, ibihumbi 2500 bageze. Nibuzura umbwire, mbabwire se. Barenze. Barenze. Macho yangu yanaona kama mimi. Ida n'akanyizo, Ida n'akanyizo, amaso yanjye ibyo abona nibyo namwe mubona. Aha turi kubonekerwa. Cyokora Rayon Sports ikongera agaciro abakinnyi. Nahise mbitekereza, mvuge ni niba ubizi ko nta mafaranga ufite, ukaba ubizi ko nta banga ry'ibyawe ribaho, ni ukuvuga ngo wowe wongereye amahirwe ikipe yarimo ibindi. Habayemo ikosa, akazu, ndarikubwira bidasubirwaho. Ukubwira kuri FM babyumve kuko aho. Kuri FM munyarukire, kuri TV 10 cyangwa mujye kuri YouTube bajya channel. Kuri YouTube. Icyo nshaka kubabwira ni iki kuri Muhajiri. Amazina ye yitwa Hakizimana Muhajiri, namwongereye irindi rya HD, high definition. Iryo ari proud yaryo. Iyo duhuye arambwira ati: "Kabisa wampaye izina ryiza." HD ni iki? Reka ngire Ni inama, ukoza reka amaso. ngire inama Rayon Sport. Ukoza amaso. Reka ngire inama Rayon Sport. Yego. Niba utarabona amafaranga cyangwa se ubwo tunateganya ejo, nta kibazo, shaka aho muhura n'umukinnyi muri hoteli runaka. Ibaze ikipe. Ugerageze ko muri hoteli naho biragoye, ko hoteli hari abakozi, abakora muri hoteli nabo babasha gukubita ikibananye abareba bahari ahantu hose. Gerageza muhurire ahantu abantu batari bubimenye ko n'ibiganiro byabaye. Wabimenye, kazu. Ariko utumiye abakinnyi kuri ofisi ya Rayon, ziniye abantu ni benshi hariya, hari abakozi ba Rayon Sport nyine, kandi ntukizere ko Yamuvuga wa mukinnyi nakubwiye, ntumuvuge, wayateguye nayo. Yateguye. Nahita mbihekeranya na Muhajiri. Niyo mpamvu. Wa manager watubwiye w'ejo wa Muhajiri wahise atangaza. Atangaje iki? Ibi ngibi. Ubu ntabwo ngomba kumvitira Oya, isari. turakwemera, turakwemera. None se bidasubirwaho, keretse ikipe idafite amafaranga. Uretse kubwira ibyo Muhajiri, kubwira ibyo Muhajiri. Ubwire n'abantu babimenye. Yitwa Hakizimana Muhajiri, HD high definition. Yashoje umwaka umwe muri Polisi. Muhajiri bwa mbere asinya, kugira ngo mbahe amakuru ya Muhajiri, bwa mbere asinya muri Polisi nari mpari n'amaso yanjye. Muhajiri. Yasinye Kacyiru, ntiyasinye ku Mumena. Muhajiri yasinye mu kigo cya Interforce cya Polisi, nari mpari nka anta mpibereye, bawunezime basinya bose, nari mpari. Nibwo bwa mbere yarasinye muri Polisi umwaka umwe miliyoni 12. Umwaka wa kabiri yasinye ku Muhima 12. Uyu mwaka ndabibabwira, Muhajiri ntabwo asinyiye Polisi, ngiye kubigaruka. Muhajiri yongera amasezerano y'imyaka 2 muri Polisi, nicyo nashaka kubabwira. Ntabwo ari Nicyo umukino washaka mubi. kutubwira. Nicyo nashaka kubwira. Icyo nshaka kubwira ni iki ngiki kugira ngo mbigereho: Muhajiri ntabwo yari yasinye muri Polisi, nta nubwo ari businye muri Polisi. Ejo narabibabwiye abantu ntibabyumva. Muhajiri hashize ibyumweru 2 yarasinye kontara muri Polisi. Baba mzazi, baba mzazi, baba mzazi yegereye Muhajiri, aramubwira ngo: "Muhajiri, Nayo urusha kunyanyura. Nturi umuvandimwe wanjye? Ntitwasangiye ibere rimwe? Ntitwasangiye akabisi n'agahiye? Mu cyubahiro mugomba, wowe ntabwo ubona ko gukina muri Polisi bigusubiza inyuma umunsi ku wundi? Waretse tukemera tugafata risk, tukaba twasinyira Rayon Sport." Ayo iguha niyo polisi iguha. "Ariko nubwo Rayon Sport, nubwo Polisi yasinye, tuzemera tujye kuburana mu nkiko nubwo Polisi yakurega, ariko uve muri Polisi ujye muri Rayon, kubera ko agaciro kawe karimo kugenda gataka umunsi ku wundi, ndetse yewe biranakufeteza ubwawe. Watubabariye ukaza, wambabariye ukaza ugasinya Rayon Urasubiza amafaranga Sport." ya polisi. Muhajiri aramubwira ati: "Nta kibazo." Ariko Muhajiri agenda nk'umubiri, ajya mu mubiri, umutima udahari, umutima udahari. Ni iki Niba ari mukuru wanjye. Ariko ningerayo ndabananiza. Muhajiri icyo yagukorera ni ikibazo, yajyanye na Haruna bamitinga n'abayobozi bayo bagiye kubareba, uwo ngaho bagiye kubareba. Urakoze cyane. Baragenda akazu, barabonana. Bamaze kubonana, Muhajiri yababwiye miliyoni 28 ku myaka 2. Yongeye eshatu gusa. Yongeye eshatu ku myaka 2. Niba ziri ku meza muzirebe, nta by'umwaka umwe, yababwiye 2. Murayafite ku meza asinye mukataba. Ubuyobozi bwa Rayon urabona ngo singo nubwo, ariko mureka ngo tubirebe, ngo turajya mu nzove, abantu turi buhure, ngo turaza. Umva ibyo natinze. Ati: "Nimugoroba turaza kuguha umwanzuro." Bahava noneho bakoze iki kintu, kuki uzanye Haruna rero? Uhagurutse ute ujya kubona? Niba Bitungura abantu babonye Haruna akoze imyitozo umunsi mu Nzove, akazakinira Rayon Sport ku munsi w'ejo ku manywa. Wari ubizi? Yarasezerano yarari. Arashoje amasezerano. Ntabwo umuntu aguha amakuru utari ufite. Ba Baba mzazi, baba mzazi, kama tekniki yake. Ntabwo Haruna kama pirani arumvikana na Rayon, hatagira unyumva nabi ngo avuge ngo Anta bwatangaje ngo ibintu imikoro ya Haruna cyangwa Haruna abwira Rayon ngo umwaka umwe njye ndashaka kwigira licence, sinshaka kongera gusubira muri BF amasezerano. Muhadjiri murabona ko yemeye, nanjye ni tayari kuba nasinyira Rayon ni mu ibi ngibi, ni tayari kuba nakina match yo kuwa gatandatu ku Mahoro. Burasari niye iyo. Rayon Sport, ikintu giteye agahinda kibabaje ni iki? Ibaze ko ku mugoroba ubuyobozi bwa Rayon Sport bwahamagaye Muhadjiri, telefone akajya yireba gutya akayikupa, bagahamagara agakupa. Bahereje mu gitondo bahamagara. None ikintu Na n'ubu baracyarimo guhamagara agakubita. Haruna ahamagara Muhadjiri agakupa. Iyo nomero niyo. Mimi nimesaini mkataba. Murahamagara iki? Haruna ko Mu yandi magambo, umuntu ushoboka kuboneka kuba yakinira Rayon muri iyi famille ya FWT y'abaperezida Baba mzazi. ni uyu ushoboka, ariko Baba agapira keza ku ntibarumvikana. Nomero 8 yambarwa nande muri Rayon? Nomero 8 yambarwa nande? Majaliwa. Waba yambara wese. Maja iyo ugira umuringaje urateka tega ukuboko na burasari bagomba kuyimuha. Kevin nta zimwe se zimwe mumusinyisha ebyiri, musinyisha imwe uzamwongera undi mwaka bitewe n'umusaruro yatanze, ariko baba mzazi yambaye burasari ya Rayon Sport babwira ngo gira hano. Kevin yatumye gusubiranya na Haruna warabishaka. Haruna Kevin asubiranye na Haruna. Reka reka, baramuha akazu. Haruna yahaye igikombe mzazi yahaye igikombe yabaga mzazi yabaga mzazi. Namanitse amaboko yajya Tanzania musezeye kuko umupira warangiye aza muri AS Kigali. Aida match ya shampiyona niyo mu 4000 ntabwo biruzuza. Abona abantu bakuru. 5 ubwo nashaka Mwuzuze kuko ndashaka kuzuza 5.